Ibirenge byawe ntabwo byakinjira muri ino nzu. Aha ni kwa kungujumba ujya ubimenya. Rega ni ukuri kw'Imana umwana wanjye. Ndi umukungujumba dore ubu ngubu nicyo bita uburo. Mana bara ndapfuye. Niki waye iki mwana wa? Yewe. Ko numva umuriro kwe uko igiye kukwica. Ayiwe. Twumve. Ayiwe. Mbega umuriro. Makuru se. Makuru ni neza tera. None ndebe ko basha kurya. Ese ndamuvurisha iki se mwokabyara mwe none? Niba ari amarozi, niba ari malaria, ubuse ko ntagira mitiweli, nkaba ntagira shinge na rugero, nta mafaranga mfite ngo ndamuvuza 100%. Ese ndakora iki mwokabyara mwe? Reka mpfe gusoroma n'izi ntagarasoryo nazo zijya zifasha abarwayi kugagura akanwa, nazo mpfe kumutekera ndebe. Ese nakora iki kindi nk'ubu? Mama iwe, mama iwe, ma ndapfuye, ma nabara ndapfuye. Niki waye iki mwana wa? Yewe, ko numva umuriro kwe uko igiye kukwica. Ayiwe, twumve. Ayiwe, mbega umuriro we wamurenze unyiciye umwana we. Iwe, mbega umuriro wamurenze. Ubu ko ugiye gupfa nta dutabarane ngira we. Uri gupfuye ntarayishyuye n'irimbi. Turabigenza dute we? Ndabigenza nte? Mutekere utu tuboga. Mutekere utuboga uratubasha. Uyu mwana wanjye se mwokabyara mwe. Ubu ndamugira nte? Mbizi we yabyamurenze. Ye baba we, arapfuye we. Ubu ndakora iki? Ko ntishyuye n'irimbi. Iwe, ubu ndaba napfa ndamugenza nte we? Ndakora iki mwokabyara mwe we? Ko ndeba arembye. Reka ngende njye gushaka ahantu nguza amafaranga n'abantu binaha ngo bakuguriza se bakakurwana ukavuza umwana wawe. Reka njye gushaka ahantu nkura amafaranga njye kuvuza uno mwana rwose. Ndareba mpfanye pe. Ayiwe, arampfanye rwose we. Reka nshake aho njya kuguza amafaranga nze nkujyane kwa muganga mwana wawe. Umwana wanjye arapfuye we. Njyewe Verediana we, nsigaye njya nyine Korodina arapfuye we. Arapfuye we, umwana wanjye arapfuye we. Umwana wanjye arapfuye sha. Makuru se. Makuru ni neza tera. Noneho rero urabona wahoze umbaza ku bukungu mfite. Wahoze umbaza ku bukungu mfite do. Ubu nureba. Ndi umukungujumba dore ubu ngubu nicyo bita uburo. Wabonye? Mu rugo rwa cyane cyane. Gahunda rero ngaho mbwira. Bimeze bite rero? Kuba nkungahaye ndakungahaye. Kandi buriya reka nkubwire ba mu buzima umuntu agomba kugira kuba intangarugero mu bandi mu kandi gace kose, ugahinga cyane ugakora. Cyane ndi umukungujumba buriya mfite ibintu mitungo hatari. Rero wanyeretse ubukungu bwawe, wambwiye uburyo umuntu akora agashaka amafaranga, ariko urabizi njya muzanira inkuru zishyushye. Noneho rero ubu mfite ndi nkuru mwana yotse umunwa, umuntu urimo uragurumana. Ufite inkuru zishyushye cyane rwose, ariko noneho iyo nkuru kuyiguha urabizi kuri bume nk'amafaranga 500 nyine, kuko umuntu wanjye se wazajya uhora uvugira ubusa. Abantu nka ba nyiradende baba bafite amagana, bafite utuntu nyine two kuvugavuga nyine. Gira umbwire rero, umbwire nyiradenga. Narabikwemereye nzajya nshora umunwa wanjye nkubwira amagambo, nawe ushora amafaranga nyine. Urabizi ko kuvuga bisaba ikintu, icyaka kiba cyanyishe. Oya, ujye umbwira rwose ntacyo bitwaye. Ntureze ko ibintu bihari, dore n'uburo buba buhari, n'ibigori buri hariya hepfo bibe muri ya minsi bigiye kugera. Ahubwo ibi ubu buro ngomba kubutwara nkajya no kwitekera igikoma. Ese wa mwana wo kwa Nuza wo kwa Kabayica ameze ati? Wa muhungu umusore suzibye yafashe umukobwa ku ngufu baramufunze. Baramufunze? Imyaka ingahe? 25. Yemwe. Gahora unde mwumva ushaka kumwuraho. Ubwo muri cye muraganira umwana wanjye apfuye. Ubwo se wa mukene wa hariya ruguru bita Frediana ra? Ni munabara umwana wanjye arapfuye. Komera nyine, komera. None se wowe ukunda ubari uzo Sha ntabara. Cyane ubwo ako Fred uyebe kuri umutindi koko wanjye ugomba kubanza. None se ntabaranguriza amafaranga, nicyo kibazo mfite, umwana wanjye arapfuye. Amafaranga wari umwambuzi, ntago na. Oya, ni ukuri kose, nguriza amafaranga kuko mfite akarima ndi bunagushinge. Reba ibirenge bye ko ibirenge bye ntago byakinjira muri nose. Aha ni kwa kungujumba ujye bimeze. Rega ni ukuri kw'Imana, umwana wanjye ameze nabi. Ah, ku mwana wawe. Ubu ni wowe afite ubuzima bwe mu ntoki zawe. Mbabarira ngurize amafaranga, ni ukuri kw'Imana, nyine ijyanira umwana kwa muganga. Ushaka amafaranga angahe? 20,000. 20? Yego Verediana, ariko abantu bazi kwirenganiza si ubwo koko nta soni ufite uje kwa kungujumba. Banza wirebe urebe kungujumba uko ameze. Bujye ubabwira rwose. Ubundi rero Verediana, amafaranga y'inde nayaguha. Ako se mwa 20 wowe urumva abaretse nawe ubanze ni yakajya mbanze yikemura ikibazo ariko gahunda 20,000 ndabiguha. Ahubwo se wowe kugira ngo nyaguhe wowe biragenda gute nguroshe? Ni ukuri kose mbabarira nguriza 20,000, umwana wanjye yarembye. 20,000 ntabwo gupfa kubiguha. Ndagushingika akarima kanjye ariko umpa amafaranga yo kwivuriza umwana. Ubuzima bw'umwana wanjye buri mu ntoki zawe, ni ukuri kw'Imana. Mbabarira wowe kabyara we. Wowe kabyara we, wowe gaheka we, ndagushingika akarima kanjye kari hano. Uranshinga akarima. Nta kibazo. 20. Oya baburetse rero nikemura ikibazo aho ngaho kuki ushaka kumbwira ngo rata ubwo 20,000 ndabiguha. Nanjye ndandika. Wowe urandika. Ahubwo wowe twereke umurima, amafaranga yaribaza. Ningambanire baburetse. Ntabwo tugambana, najyaga hanyereka. Umva gahunda iriho, umva. Dore imbago ya mbere. Dore imbago ya mbere. Dore ya kabiri ni igerivari. Yadende wanerere. Dore nuriya muyenzi. Uko amabana rwose mwakabyara mwampaye amafaranga rwose. Mwampaye, dore umurima nguwo ni mwinshi. Uyu murima wose. Uyu murima wose. Reka nze amatere imbago. Aha hose ubu butaka bwose. Nyerekana ahandi. Ukagenda? Nyerekana ahandi. Imbago ya kabiri. Ariko ndabyibuka neza. Ndabyibuka neza. Ariko ni mu mama. Ni 15 kuri 30. Izi mbago ndazitera. Niyo datera. Nahageze. Reka nze ngushinge neza rwose. Ariko tera naho. Oya, nahangaha. Mbese sawutweretse. So hahonye n'amafaranga ushaka se. Mbese amafaranga ni 20,000 wasaba. Hose hano hahuye n'amafaranga ushaka. 15 kuri 30 tera nyirade. Ndazitera icya mbere. Mugabo wo kubihamya. Ndazitera rwose n'imbago nzitera. 20 ndayaguha. Ni ukuri mu amafaranga amerewe nabi, nimugire vuba ahubwo mwinkerereza. Ngiye gutera imbago nabishoje. Wongerega ameze nabi. Amafaranga ndayaguha. Imbago nashoje kuzitera. Washoje? Amafaranga ko mwashoje mwigendera. Mwama amafaranga. Oya wandika. Amafaranga yanjye nigendere. Wandika. Mfa kuba naberetse umurima. Mfa kuba naberetse umurima ni mu amafaranga. Rwose icyambere ni amafaranga. Ni amafaranga yanjye. 5 7 9 baravuba ariko 11 13 15 17 nukuri 19 20. Yego nimumpereze se ngende. Nimumpereze ngende. Baburetse wita ure nawe wiyera. None se mwampaye amafaranga ko namaze kubaterera imbago. Mwayampaye mwigendera rwose. Mwigendera. Ako buno mugabo yabaye. Akira nawe. Aya yame nanjye njya kunywa agacupa yazana ariko. Wabonye akazi nako. Ntacyo. N'ubura ndaguhaho. Meze byanjye. Akira. Gahunda niyo ngiyo. Ahubwo uraza konyongera n'andi mafaranga we. N'ubura ndaguha. Uretse kugenda ariko tubanje turebe n'ubu butaka bwacu. Ako buriya rero gamwe. Ako turamuhaye. Beza natamutobore. Ugomba kungurira we. Vema kwerekeye. Ese naguhaye. Urasarara amafaranga n'igikorwa nakoze uzi nambwe nateye nongeragaho n'izindi. Tugende. Ubwo urashakanye? Nawone se. Ako hareba yitegereze neza. Apo uriya mukecuru rega yarashaje. Umva nongeraho nk'intambwe 10 kuzari yatubwiye. Ariko none nta kuntu buriya twajya tugira gahunda. Mwaramutse. Mwaramutse. Samuso. Nyiradeko ndawe uri kumwe se nakungujumba muri hagati y'umurima wanjye no wa Ibyo se birakureba kandi? Naryo. Ibyo ntabwo bikureba, ubwo rero ubonye duhagaze hano none ngo uguje kumva ibyo. Ariko nyiradende Ababibarishwa. Ukunda kugenda aho inzoga iri. Abibarishwa baza mu Rwanda bamenyereye. We natwe twivugiye gahunda zacu. Nanjye kureba ibigori byanjye. Nanjye kureba ibigori byanjye. Jya mu bigori wiza mu bantu. Jya mu bigori wiza mu bantu. Washyizemo imbago. Imbago se imbago hano ureba. Imbago imirima yose yemerewe kujyamo imbago. None kandi imbago. Ibyo se biramureba. Madamu wanjye aramutse abibonye mwaza yicana. Mudamu se abadamu ati uwo tuticaye n'umugabo tuticana abashaka menshi. Ngaya rwose ndayafite mwa babyeyi mwe mwakoze. Hano rwose. Mwakoze wanabinya. Sinya vuba. Rwose rega ndagukemura ikibazo cy'umwana reka ararwaye. Imbago naziteye uko ubishaka. Wakoze. Hari icyo bitwaye? Njya kujyana umwana kwa muganga. Reka niruki. Guruka. Rwose cyane cyane. Yanjye nkumbuye abanyeshuri twiganaga ndabakumbuye si kuko nzasubira ku ishuri ryawe. Ubuse noneho stage nzayikura reba igihe cyose maze mu rugo. Ko wivugisha mwana wa? Bana nyine nawe mubwire. Nyine mareba igihe cyose maze hano mu rugo nindi kwibaza ahantu nzakura stage. Ahubwo wowe wagize amahirwe urwara ugeze inaho ubu urwarira muri stage y'abandi, muri stade y'abandi. Ntabwo ari stade mama, ni stage. Stage? Yego nyine ni stage. Ubuse nyine nzayikura he nicyo kibazo ndi kwibaza. Bazagiye hariya ku kigo cy'amashuri se ntibayiguha? Oya. Nyine hari umuhungu w'inaha. Mama nyine hari umuhungu w'inaha wo kwa Kamana. Yavuye nyine inaha ajya mu mujyi niwe nyine nabaza kugira ngo mubaze banakora stage. Kwa Kamana? Hariya hirya igishari? Kwa Kamana ndahazi ni n'inshuti zanjye ubwo se bakuburira stage niba uwo muhungu waba ari umukire ntabwo yayikuburira uzamuvugishe wumve ujye iwabo baziguye hanyuma urebe ko agwa stade. Ntabwo ari stade mama, ni iki se kandi? Ni stage. Stage ni ibiki se? Uzabimenya nyine mama, nyine ndaza kujyayo ahubwo mama nyine reka nsodoke ngeyo. Ndebe ko bari bumwe nomero ze. Genda ushake nomero ze hanyuma rero umuhamagara umuvugishe wumve. Kugera i Kigali rero mwana wanjye. Ubwo ugiye kwigira umusirimu rero ubwo ugiye kujya i Kigali. Oya mama. Uyu mwana wanjye ugiye kujya i Kigali se kandi nsigaye numva ngo i Kigali ni mu mahanga bazajyayo ngo iki mwakabyara mwarahamenya. Nasoje mama. Urashoje mwana wa. Umva rero nkubwire mwana wanjye. Numva ngo i Kigali niho habaye mu mahanga. Hanyuma rero uramenya uko witwara mu mujyi wa Kigali. Uramenya ibishuga byaho. Ndabizi habaye ibishuga. Ndabizi mama. Nukuri kose uzimenye wifate mwana wa. Ntihazagira ibishuko byo muri Kigali. Ureba aho nsiza. Nta n'amafaranga mfite mba muhaye uduhagije. Ariko fata aya mafaranga. Aya ngaya 5 urakuramo agatike. Hanyuma wenda hazasaguka 1000 cy'impamba uzayaguremo utundi tuntu. Ahangaha rero uzaguramo amayinite ujye umpamagara kuri telefone ya Roni kugira nzajye menya amakuru yawe. Kuri telefone ya Roni niho nkubwiye niwe wambona vuba. Uzajye umpamagaraho hanyuma rero tuvugane umbwira amakuru y'iyi Kigali nuko byifashe nuko abahungu baho numva ariko ngo barabicikirije uramenye wirinde urareba aho usiza. Ngende uri kubona nago mazi reka ngende hakiri kare. Ngaho genda mwana wa genda ariko nzagukumbura uzatebuke kandi usigara amahoro. Yego mwana wa. Uzandindira umwana aho agiye ni mu mahanga ya Kigali ya kure mwana uzamurinde rwose nagaruka amahoro nzagushima. Kuwa kane, kuwa gatanu umugore arapfa, kuwa gatandatu nyina arapfa, ndetse ibijumba birapfuba, nenze umutobe imbwa zirawunywa, nimunyumvire ibyago nagize. Ase izi nsina zanjye zo noneho ko ndawagira ngo zajemo. Shango nanjye ubu rero mfite imibyare. Mfate isuka mbanze nicire bano bana kugira ngo izisigaye zizakure neza mu izina rya Yesu Tokistan. None se umugore yawe yarahagurishije akaba anyohereje gute? Ndibutse akuzi ko igihe nahasangaga. Uzi ko abona nahanye isuka itigeze ikora hasi ngo bakiranike rwose. Kureba tera muri iyi minsi nawe uramubuze. Ubu koko singenewe no kongera kunywa akantu. Tera. Bizaherwa ndakwanya nari usanze. Biratende. Komera komera. Byifashe bite? Umeze ute se? Meze neza. Gaho rero tugire kuki umuntu tugire duke. Twaramwemeje ariko abonye ibyo twamukoreye. Twaramwemeje ahubwo buriye biriya bintu ugomba kugira ibanga Nyiradende. Ibanga. Umunwa narawufunze. Wavuga gatoye ni mayi. Sigara gushyiraho uruzitiro. Nushaka ushyira na supaguru. Gukoma ibyo biroroshye cyane kuri njye. So nyizeye biriya bintu turamutse byumenyekanye. Imana iracyarema. Ubwo ntashishiriwe Imana iracyarema. Biriya bintu bimenyekanye twafungwa. Biriya ni ibintu biba bikomeye cyane imyaka 70. Umva. Umunwa wenda wuze. Uzagenda uvugavuga ugiye kwa Kamanya kwa Ruza kwa Sembe uvugavuga ahantu hose ndabizi muri ibi bice bagiriye amagambo. Ariko uzagira gutyo ukagira ijambo usohora ukavuga. Nzakwica cyangwa uvunagure. Nyirade, nta kintu wumvishe? Nanjye nacyumvise. Cyangwa wangambaniye? Nyirade wangambaniye.